imyaka ine yari ishize ngira ngo kuva hajeho biriya bibazo bakaduhagarika ntabwo twongeye kuboneka ku mupira kuko twari twarahagaritswe ariko nyuma aho baboneye ko bitari ngombwa ko bikomeza ubwo rero badusabye ko tugaruka ese perezida ubu ngubu umuntu yavuga ko mu by'ukuri rya jambo ubumwe bw'abareyo imbaraga z'abareyo abareyo ubu ngubu ngira ngo impungenge zaba zishyize byibuze ko atakindi rya jambo n'ishyamba dore ko ryagiye riza kenshi muri reyo ngira ngo ubu ngubu ubumwe bw'abareyo byibuze abantu bagira icyizere cy'ubwo bumwe ngira ngo ntabwo ubumwe bw'abareyo bwabuze ahubwo nabumvise ikibazo cyayo nabi noneho bafata imyanzuro batasobanukiwe naho ubundi nta gihe ubumwe bw'abareyo butabaye yoreye itsindwa buri gihe hazamo ibibazo ariko itsinda ubwo bumwe buraboneka nkumva rero nta kibazo kindi kirimo cy'uko hatari ubumwe ubumwe bwa nde nande hagati ya nde nande by'umwihariko ku giti cyawe kongera kugaruka ku hano mu nzovu nyuma nta kintu kibabaza nko kuvana mu byiza ubamo ukunda wihebeye ubuse mwebwe ntimunezerewe ko twongeye kuba turi kumwe nyuma y'imyaka ine ntabwo rero byari binejeje kutabana n'ikipe kutabana n'abasore ubonye twabanye turanezerewe kandi turi hamwe twese ngira ngo igihe cyose haba hari ibibazo mu muryango ubundi byajyaga mu gikari ariko byagiye ku gasozi niyo mpamvu habajemo ibyo bibazo ako perezida tukiri aho ngaho muce n'amazi mwamuga n'ibivugwa no hirya no hino namwe mubisubiyemo ni bande bari barabahagaritse nibo babagaruye hari inama yabaye ibera kuri stade hariya kuri arena basaba rero ko abayoboye Rayon Sports bose tujya ku ruhande nibwo hajeho ubuyobozi bushyashya abari babidusabye harimo minisitiri wari uriho icyo gihe hariho wari uyoboye RGB hariho n'izindi nzego zose z'umutekano ubwo rero twagiye ku ruhande niyo mpamvu imyaka ine yari ishize izo nzego rero nizo zongeye kutubwira ngo tugaruke ntabwo ari twe twabisabye kugaruka kwanyu rero bivuze ngo kandi ntabwo tugarutse kubera ko hari ubumwe bwari bwarabuze none akaba ari twe tubugaruye ngira ngo nanabisobanure uruhande rwa sadate uruhande rwa muvunyi izo mpande ni izihe mbwira umuntu uri kuri sadate undi akaba ari kuri muvunyi hano turi ku ikipe ariko icyo gihe baratubwiye ngo tuberereke haza rero ubuyobozi bushyashya ubwo buyobozi bushyashya ntabwo bwegeze butwegera iyo butwegera twari kuza ahangaha ariko nanone ntibwari kuza abadusabye kujya ku ruhande batongeye kudusaba kugaruka birumvikana nk'ubuyobozi bucyuye igihe ubuyobozi perezida Fidele nyuma yo kwegura perezida Roger akamugira mu mwanya kugira ngo manda isoze birumvikana ko hari ibibazo byinshi byagaragaye Rayon Sports izwiho nk'ikibazo cy'amikoro gikunda kugaragara ngira ngo kugaruka kwa benshi kuba mugiye kuba benshi ngira ngo abareba bakwizera ko wenda n'ibibazo by'ubushobozi wenda hazabaho gufatikanya ndashimira ubuyobozi buriho buyobowe na Roger nka perezida barakoze kuba barakomeje kubana n'ikipe kugeza ubu ngubu ariko kuba tugarutse ni amaboko nanone agarutse Dr. Rwagacondo turi kumwe muramubaza Martine nawe yaherukaga imyaka ine yari ishize mbese twese tugarutse ari andi maboko mashyashya aje gufasha ikipe kandi ikipe y'itsinda bwa bushobozi burashoboka kuboneka turasaba abakunzi ba Rayon Sports kongera kugaruka ku bibuga nta macakubiri arimo nta n'ibibazo birimo bihambaye rekiritoma imishahara yari imaze igihe ari ibirarane turagerageza dutahiriza umugozi umwe byose bigaruke nicyo wabwira abareyo hatumiwe inteko rusange Paul Muvunyi ni umukandida wo kuba yakongera kuyobora Rayon Sports ndashyigikira byimazeyo ubuyobozi abo asambure jenerali zahitamo ariko
umuntu ufite experience muri Rayon Sports nyimaze imyaka myinshi cyane hakenewe amaraso mashyashya ngira ngo nka president Roger murabona n'imyaka ye niyanjye biratandukanye ariko turi kumwe nka experience dufite ubundi kipe nimwe hano muri iki gihugu cy'u Rwanda dutinya cyangwa twubaha ariko nayo irabizi ko tuyiciye muri humye bigenda bitse igikombe kiragenda turagitwara n'ubu rero turagitwara ubwo ni APR ntacyo mvuze umunsi weje ngira ngo arimo nabo mwabanye mubanye igihe kinini kuva muri za 30 umukino weje wa Rayon Sports na Kiyovu arakandi gakeregeshwe ubuyobozi bwabwira abafana ba Rayon Sports ku munsi weje mukoza gushyigikira ikipe umunsi weje nibaza ari benshi turongera dutsinde Kiyovu nk'ibisanzwe usibye ko tutazayibabaza nk'igihe twahisubizaga mu cya kabiri ariko tuzahura kandi tuzakomeza guhura na Kiyovu turacyari kumwe murakoze cyane kwiza assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh juma mubaraka amin wa ya haji ari bigaragara ko ari hashize igihe nawe mu bwanyu nyuma yo kuva mu buyobozi mutagaragara mu nzove kuganira n'abakinyi tubonye mwinjirana na perezida Muvunyi perezida Dr. Emile Rwagacondo ni iyihe mpamvu itumye mwongeye kuza muherekeranije kuri iyi hari inkuru nziza bareba bakumva Sheikh urabizi inkuru nziza ni ibikombe Rayon Sports dafite igikombe ntacyo ufite kandi ntiwagira igikombe utaje kuri tapis vert iyi ni iduhereza ibikombe twaje hano rero kugira ngo dushake ibikombe twaje hano kugira ngo dusupportinge ubuyobozi buhari dusupportinge ikipe ihari dusupportinge aba Rayon Sports kugira ngo twese dufatikanye nk'uko 2019 byagenze tukazenguka igihugu cyose dushaka igikombe n'ubu duhagurukire rimwe duhagurukire hamwe tugende hamwe dushake ikintu kimwe cyitwa igikombe ngiki kintu kitugenza rero hano mu nzove kandi mwabibonye koko abagabo b'inkorokoro nka Muvunyi mwamubonye Tade yari hariya Rwagacondo Marite bafuraha n'abandi benshi ni ikimenyetso cy'uko rero abareyo twaje ahubwo mumbarize babandi ngo muratwiteguye nicyo kibazo gikomeye perezida n'iki kiba kidasanzwe gitumye mwongera guhuriza imbaraga hamwe hashize iminsi tutayibona n'iki cyawe kidasanzwe muri Rayon Sports nibyo koko mperuka hano mu myaka ishize ine ishize kuko mperuka hano na nkiri perezida wa Rayon Sports uyu munsi kuba twaje rero nicyo navugaga yuko dushaka ibikombe ariko nanone tukanavuga ngo twongere tugende mu mujyi umwe duhagurukire hamwe twishimire hamwe dushakire mu Rayon Sports ahantu ari hose ibyishimo tubicishije mu ntsinzi kandi tubicishije mu bufatanye l'Union Faire la Force ibyo byo birazwi l'Union Faire la Force donc nta yindi choice dufite atari kugira ngo dushake uburyo bwose bushoboka kugira ngo tubone ibikombe haji en parlant de l'Union uri kuvuga mu kanya ya Perezida Muvunyi gose abwiye abareyo ati impande muvuga zabayeho ni izihe yewe mugenzi wanjye we yanabwije n'ukuri perezida ngo aruhande rwa Sadate n'urwa Muvunyi abareyo icyo kintu byibuze bavuga ko nta n'igihe hari nta n'igikwiye kubaho aho uhereje niho hakomeye cyane nta mpamvu y'ibice nta mpamvu y'ibihande nta mpamvu y'iki icyo duhuriraho twese nk'abareyo identite ni blebla blebla rero ni ya spiriti ya Rayon Sports yo gukunda gikunda yo gukunda Rayon Sports niyo igomba kuturanga kuba twavuga ngo igihande cya Muvunyi igihande cya Sadate pe importe nta kintu byatumarira ariko iyo tuvuze ngo Rayon Sports uri i Rusizi uri Bruxelles uri Washington uri mu nzove twese tugaguruka nka Rayon Sports nicyo kinini icyo ngicyo kandi kikanashimangira nyine iniyo kuba abantu bagira iniyo ntago bivuze yuko bari batatanye ahubwo wenda bahurije imbaraga ku kintu kimwe kugira ngo bazamukire hamwe ako bwana Sadate uruhande rwa Muvunyi uruhande rwa Sadate byaravuzwe uvuze ko aheruka hano mu myaka ine nawe avuze ko ari mu myaka ine aheruka ni nde wafashe iya mbere ngo yegere undi kuko ntabwo twakunze kubabonana byaranavuzwe ni mwebwe mwihuje
cyangwa nkuko bivugwa ko hari ababahuje koko barahari ese ugira ngo cyaduza kirenze Rayon Sports at the end ati ibyo wakora byose urajya ku ruhande cyangwa ntujye ku ruhande uragira ute ariko ibyishimo by'abareho biba muri Rayon Sports icyo ngicyo cy'ubwacyo gishobora kubahuza ariko tutanirengagije n'igihugu gifite leadership gifite ubuyobozi budashobora kwemera na rimwe yuko inkingi twubakiyeho yitwa gushyira hamwe gukorera hamwe mbega gukorera hamwe n'ubumwe n'ubwo bumwe tuvuga ntago dushobora kubica ku ruhande yaba igihugu yaba ubuyobozi bw'igihugu yaba twebwe ubwacu imitima yacu byaba ngombwa yuko rwose tubone yuko bikwire kandi ari ngombwa yuko twubakira kuri iyo ntego kuko murabizi nyuma ya Jenoside yakorewe abatutsi muri iki gihugu abanyarwanda twahisemo kuba umwe nta yindi choice Perezida ku rukuta rwa Twitter tubonera active cyane ubutumwa bwihariye ku munsi w'ejo ugiye kubwira abayovu Kiyovu nzababaza ababyeyi n'abavandimwe urumva abayovu abenshi n'abavandimwe bacu n'ababyeyi bacu nibyo shehe n'abavandimwe bakubwira mu kibuga rero biba byahindutse niyo mpamvu turashaka kubiyungiraho turashaka kunywa ngita inzoga ntago bibujijwe ndabaza she ariko reka mvuge ngo umusangi w'abareyo celebration y'ejo reka tuyikore kuri Kiyovu comeback ibere kuri Kiyovu Kiyovu rero itegure kw'abariyo twaje kandi kuza ntago ari hano gusa ejo twuzure stade hakiri kare kwa kundi twabigenzaga kwa kundi twishimaga dutsinde umuyovu tumuririmbire hejuru tumubyinire hejuru tumanuke no mu marangi naho tubabyinire niturangiza imitima ituze igihugu cyose ibyishimo bibe byinshi murakoze cyane bien sûr j'ai déjà travaillé avant avec le rayon je connais très bien le derby il y a c'est un match important c'est un match qui tout le monde attend une bonne performance. Nous sommes en train de bien travailler pour faire ça. Okay? Il y a la confiance, il y a le respect pour l'équipe adverse. Mais maintenant, c'est le moment du rayon. Je suis très content aussi parce que pour le soutien de beaucoup de gens, du président, ancien président, ensemble, le groupe qui aime le rayon, qui on a déjà été champion beaucoup de fois à cause de ça. Parce que c'est une famille. Le rayon là, commence à construire sa famille. Hein? Ça, c'est très important, tout le monde ensemble. Et pour donner soutien, le jour, le staff technique, aux fans, parce que les fans, c'est la grande majorité de la population du Rwanda, sont des choses incroyables. Et moi, je déjà me rappelle la finale contre notre opponent, Pierre. Après le match, là, Tigali arrêté, Tigali stop. Tout le monde arrêté son travail pour saluer Rayon. Ça, c'est très important. Justement, quelle est ton impression en voyant justement les anciens présidents venir parler aux joueurs? Est-ce que ça redonne un peu plus le moral pour les joueurs et toi en particulier? Bien sûr, tu as bien parlé. Ça, c'est très important pour élever le moral du joueur, du staff technique, du club, des fans du Rayon. Parce que une équipe comme Rayon, il y a beaucoup de gens qui doivent comprendre. Quand vous avez beaucoup de gens comme supporters, de fans très fidèles, tu peux utiliser jouer comme 12 joueurs. Ce n'est pas avec 11 jours. Donc, on doit s'habituer pour ça. Et l'équipe, ça marche un bon moment. L'arrivée de notre ancien président, c'est le très bon moment pour donner soutien au club, donner le fans sont contents, le joueur, le staff technique. Parce que nous sommes corrects. Ici, avec le Rayon, on ne parle pas beaucoup. On travaille au jour du match, on travaille à cause de la semaine. Et demain, contre qui on vote? Je connais quelque chose concernant l'adversaire, je vais dire qui est. Ah, écoute, derby c'est derby, ok? Oui, j'ai des informations, bien, mais je ne peux pas externer ici. Mais bien sûr qu'il doit faire attention, parce que c'est une équipe expérimentée aussi. Il y a des joueurs de bon niveau là-bas, mais c'est notre vie. Moi j'aime le derby, tu sais ça. Et je suis content, je respecte beaucoup. L'équipe adverse, mais nós somos lá por
bien jouer, gagner, c'est ça notre objectif. C'est pour ça le Rayon, ça marche. Et j'espère bien arriver tout le monde ensemble au final du championnat, qualifié pour la Champions League. C'est ça mon objectif. Pour la dernière question, coach, en parlant justement de ton équipe, tout le monde est prêt, il n'y a pas de blessures, il n'y a pas des absents. Maintenant, tu peux au moins choisir ton équipe avec beaucoup plus de solutions. Oui, regarde, maintenant, ce n'est pas facile parce qu'il y a beaucoup de joueurs étrangers avec le jeu local. Donc, tu dois chercher de bonnes options là-bas parce que tu ne peux pas utiliser tout le monde. Hein? Mais en même temps, le jeu, la base de l'équipe, on a déjà construit la base de l'équipe. C'est pour ça que l'équipe, ça marche. On a... duhereye mu midugudu no mu mirenge y'igihugu cyose nta n'umwe usigaye si perezida ubu ngubu umuntu yavuga ko ijambo bakunda gukoresha ngo akantu kacu kongeye gusubira mu bareyo bose nawohejwe abareyo ibyo ngibyo babibwirwa bakabyemera umuryango wacu wasubiranye mbijeje ijana ku ijana ko wasubiranye ubu uri mu maboko yacu rwose ntihagire wongera kugira impungenge ariko se Martin muvunyi yari yaje asa nk'aho ariwe wanazanye Sadata musiga hari ko bose baragiye byari byapfiriye icyizere gihari ni ikihe ko bitazongera icyari cyabiteye Sadata yaje atazi umuryango Rayon Sport icyo ari cyo awugezemo asanga ibyo yibeshyaga cyangwa imibare yabaraga nk'umuntu wari ujaje gucuruza asanga bidakunda mu kubona ko ibyo yakoze agiye kubihomberamo ashaka kubishyiramo imbaraga abareyo umuntu rezire Rayon Sport ntabwo ari uko bimeze tuzana umutima ukaza ukawutanga ukawutangana n'ubutunzi wayigeneye ntabwo twishyuza nta nubwo twari twarashoye nk'abashaka kunguka ariko ubu noneho turashaka gukora Rayon Sport yunguka ibyo hari amakuru abareye wenda babigiramo icyizere ko nejo nejo bundi kumureyo yashura kunguka iyo nkuru nishya muri gihe gito cyane mu gihe gito cyane turaba twabahaye gahunda ya Rayon Sport yunguka ibyara inyungu ku buryo buri muntu wese ukeneye gushoramo amafaranga azaba ashobora kugura imigabane ihwanye n'ubushobozi afite Martin icyizere ni ikenge ndagaruka ahandi kuko amatora iyo yegereje manda irangiye n'ubundi muraza wowe wabaye mu buyobozi bwinshi ariko hafi yo bose barashwanye icyizere ni ikihe ko kuri iyi nshoro noneho bitazongera twarabiganiriye ntabwo ntubone uyu munsi utonye ahangaha ntabwo tubitangiye umunsi mbitangaza abankurikiye barabibonye niwo munsi twari tumaze kwifatira icyemezo ariko twari tumaze iminsi tubiganira twamaze gushyiraho umirongo ngenderwaho ku buryo nta n'umwe ushobora kongera kugirana ikibazo n'undi abayovu noneho reka mbari bonsoreza urabazi wakinnye muri Rayon Sport kuva muri junior ugiye guhura na Kiyovu mukeba wawe w'igihe kirekire abareyo musa nk'aho mwamaze gutsinda match niko bibona abo ni abantu batazi umupira ntabwo ari uko jewe icyizere nzanye ntabwo ari ugutsinda Kiyovu nje kubaka Rayon Sport yongera ikabyina murera mu gihugu cyose mu mirenge yose mu mujyi ukongera ukabona abamotari batwaye moto bavuga Rayon Sport ntabwo nje gutsinda Kiyovu gusa nje kubaka Rayon Sport y'igihe kirambye nako singe tuje akoze cyane promosiyo gura ikibanza cya miliyoni 2,800,000 Bugesera hafi y'ikibuga cy'indege utombora ikindi miliyoni 6 Nyamata mu mujyi na Kabeza miliyoni 19 kuri kaburimbo bigereho na Marshall Real Estate.